Mu karere ka Ngoma, mu murenge wa Zaza, akagari ka Nyagatugunda, inkuba yakubise abantu babiri yitaba Imana, undi ajyanwa kwa muganga. Ibi byabaye ubwo imvura yagwaga, Uwizeyimana Emili arimo kubakira ikiraro umuturanyi we Nyiransengimana Odeta. Aba ni bamwe mu baturanyi babo babiganirije umunyamakuru wa ATV muri aya magambo. Ahangaha ni akarere ka Ngoma, mu murenge wa Zaza, mu mudugudu wa Jyambere. Ahangaha ni mu rugo rwa muramukazi wanjye yitwaga Odeta. Uriya muhungu bari kumwe, iryo nzi ni Toto, yamwubakiraga ikiraro cy'inka. Ubwo nyine nanjye narindi gukorera umuntu hano ruguru mu gasantire, bahita bambwira ngo mu rugo habaye ibyago, inkuba ihakubitiye abantu. Ubwo ngubwo nyine nuko nanjye nje nkora ubutabazi, nta kindi nzi nabonye uretse kuriya mbonye nsanze baryamye nyine. Nyuma uru rugo rwari rurimo abantu bangahe? Rwari rurimo uriya mubyeyi nyine wagize ikibazo, uriya ubonye bajyanye kwa muganga, afite abana bane, ariko kamwe niko bari kumwe hano kagiye ku ishuri, abandi nabo nyine bagiye gushaka imibereho. Nitwa Shumbusho Emmanuel, nkaba ndi w'umudugudu wa Jyambere. Ikibazo tugize ni ibibazo bidutunguye biturutse ku mvura yaguye mu masaha ya saa 5, ikubita abaturage banjye, nubwo harimo umwe wo mu wundi mudugudu, ariko bose bari mu mudugudu wanjye. Ikibazo gisa nkaho cyatewe n'imvura no kuba bayikozemo, aribwo dutabaye nyuma yo gutabazwa n'abaturanyi ko habaye ibidasanzwe y'uko abantu baryamye, inkuba ishobora kuba ibakubise, ariko no mu gukubita kwayo twabyumvishe. Niko gutabara, mu kuhagera dusanga hari uryamye hanze bakunze kwita Toto, ari we n'aka kanya dusa nkaho twabonye ko yitabye Imana. Undi we ugihumeka akaba asa nkaho yahungaga iyo nkuba n'umurabyo, agwa muri korodori mu nzu. Ndumva ari ayo makuru nyuma yo kuhagera twaba tugize icyo dutangazaho. Ku ruhande rw'ubuyobozi, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Zaza, Mugerwanake Charles, yahamirije aya makuru ATV ko ari byo koko inkuba yakubise Mukamana Odeta na Uwizeyimana Emile, maze Uwizeyimana agahita yitaba Imana, nk'uko yabigarutseho muri aya magambo. Kugira ngo dukurikije amakuru tuhawe n'abaturage bo muri aka kagari ka Nyagatugunda, ni uko uno mubyeyi yari arimo yubakisha ikiraro cy'inka yiwe bamuhaye muri gahunda ya Gira Inka. Imvura iguye, we abasha ku igihe yari arimo ajya mu nzu agiye kugama, undi nawe akigira ngo arangize ibyo yari arimo akora, inkuba iba irakubise uwari ukirimo gukora imirimo y'ubwubatsi, iramukubita. Ngira ngo bigaragara nk'aho yashizemo umwuka. Yenda hari bubeho gahunda yo kujya gukoresha autopsie tumenye koko ko ariko biri, ariko nyiri inzu wari urimo ukoresha imirimo we yamukubise arimo yinjira, bigaragara nk'aho yaguye igihumure. Ubu ambulance imujyanye kuri hopitali Kibungo. Ngira ngo ni uko nguko muri rusange byagenze ku makuru twahawe n'abaturage. Hanyuma iyo mushishoze mubona mu buryo bw'izi nkuba zaba zishobora kuba zatangiye kwibasira muri uno murenge cyangwa se kuba zatangiye gukubita muri uno murenge, mubona intandaro yazo ari iyihe? Ngira ngo ikigaragara, nk'uko duhora tubishishikariza abaturage, bijyanye n'ubukangurambaga busanzwe bukorwa no ku maradiyo, ni uko abaturage baba barimo gukora mu mvura kandi ntabwo biba ari byiza. Ngira ngo nicyo kiba cyabiteye. Igihe imvura iguye, abantu bakaba bugama, bakareka ikabanza igahita. Ni ubuhe butumwa mwatanga? Ngira ngo nta bundi, ni ukwirinda ibikorwa byose bishobora gutera gukurura inkuba, harimo gukora akazi ako ari ko kose mu mvura, kugama munsi y'ibiti, gukoresha ibikoresho bishobora kuba bifite ibyuma nk'imitaka bishobora gukurura, cyangwa se gucomeka ibikoresho bikoreshwa n'amashanyarazi. Ibyo byose dushishikariza abaturage kubyirinda, nubwo usanga hari ababirengaho. Rero dushishikariza abaturage ko babyirinda kugira ngo birinde kwikurura inkuba. Turabashimiye cyane. Murakoze cyane. Reka tubabwire ko inkuba ikimara gukubita, ubuyobozi bwahise bukora ubutabazi maze butwara Nyiransengimana Odeta kwa muganga, naho Uwizeyimana we umurambo we ukaba wajyanwe mu bitaro bikuru bya Kibungo kugira hakorwe autopsy. Didier Hategekimana, ATV mu karere ka Ngoma.